nongere ngusuhuze nongere guha ikaze kabisa nyuma y'imitsi myinshi tutari gukora ariko nago ari myinshi cyane rwose ariko nabwire ngo twagarutse rwose kugezaho amakuru meza cyane amakuru ari updates ndetse n'ingingo nyinshi cyane zigera zivugwa hirya no hino ku isi ibintu utasanga ahandi kabisa uretano kuri Vyama Media rekumbwire ngo niba wari waracikanwe gukora subscribe ikoreye uyu mwanya nyuma aho nyine perezida Felix Tshisekedi Tshilombo avuguruye guverinoma akongeramo amasura mashyashya kabisa ayandi akarika umuryango ambasesenguzi kabisa watangiye kwibaza niba nyine rivugurura ritaje gutuma nyine ibintu bihumira kumira cyane cyane nyine ko iyi Kongo nyine yakomeje kugirwa inama yo guca umuco wo kudahana ikaziba amatwi ahubwo nyine igakomeza gushyira kwibere abanyabyaha benshi cyane batandukanye abagukirana hafi nyine bibera muri Kongo kandi batewe impungenge nuko nyine guverinoma ishobora kuzarangwa mu rwikekwe dore ko nyine yashyizemo abantu bigeze kuba abatoni ba perezida Tshisekedi Tshilombo ariko nyine akaza kubagambanira bagashyirwa mu buroko aba bazakora barebera ku jisho nyine birinda ku amateka ya kwisubira rwose urugero rwa mbere rw'umuntu ushobora kuzakora nk'umucancuro ni Vitali Kamere wagizwe minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu nyine uyu mugabo wigeze kuba umuyobozi w'ibiro bya perezida Tshisekedi nyamara nyuma y'igihe gito cyane yisanga muri gereza nkuru ya Makara akirukanwemo kunyereza miliyoni 63 z'amadolari zari zigenewe kubakira abasirikari n'abapolisi nk'uko nyine perezida Tshisekedi yari yabihasezeranye je mu gihe yamazaga rwose amatora y'umukuru w'igihugu yo muri 2018 Vitali Kamere yemeye guharira amajwi ye perezida Tshisekedi ariko nawe akazamureka akiyamamariza muri manda yo muri 2023 mu rwego rwo kumusiga icyasha nyine mu 2020 perezida Tshisekedi yafungishije Kamere kubera ubusahuzi nyamara bivuga ko nyine bafatanyije kuyiba yaje gufungurwa mu buryo butavugwaho rumwe akarukiranwe ho nyine urubanza rwe bakemeza ko yarekuwe mu rwego rwo gukigira ikibaba perezida Tshisekedi kuko iyo agumishwa mu buroko boss nyine nawe yari kuza kugaruka mu majwi nyine ubwo navuga perezida Tshisekedi ese Vitali Kamere yakwizera ate ko amateka atazisubiramo ni ikibazo baba abanyekongo se baba n'abanyamahanga ninde wagirira icyizere umuyobozi nk'uyu uryo umutwe uryo twe rwose akarya n'utw'abandi undi ni Jean Pierre Luc Bemba wigeze kuba vice president ku butegetsi bwa Joseph Kabila nyine akaza gufungwa imyaka 10 yose ilahemo girigereza y'urukiko mpuzamahanga manabyaha akurikiranye ngo nyine ubwishanyi abarwanyi umutwe wa MLC wakoze mu gihe cy'abaturanyi cya Santala Afrika rwose umutwe nyine wakoze ubwicanyi mu gihugu cya Santala Afrika Jean Pierre Bemba wagizwe minisitiri w'ingabo ufite inshingano zo kubungabunga ubusugire bw'igihugu kandi ari umwe mu bahungabanyije mu buryo bukomeje dore ko ubwicanyi n'ubundi bugome bwatewe n'intambara hagati ya MLC ye igisirikare cya leta ndetse n'indi mitwe yitwaje intwaro n'ubuntu nyine butarava mu mitwe kabisa Jean Pierre Bemba rero we nyine yafitanye inzigo n'abaturage uburyo na wamwizera ariko nawe icyaha afite n'icyatumye nyine yisanzura kuko azi ko perezida Tshisekedi ashobora kumuhinduka akabyutsa idosiye y'icyaha cya Bwana Bemba ukuni nako nyine bimeze kuri Mbusa Nyamishwi Antipasa wagizwe minisitiri ushinzwe ubutwererane bw'akarere uyu nawe nyine yabaye umukuru w'umutwe w'inyeshyamba za ya LSD ML wayoboje agace ka Beni cyane cyane nyine muri 2001 ubwo uyu mutwe nyine we warwanyaga MLC na Jean Pierre Bemba maze abaturage b'inzira karengane bakasiga ubuzima cyane rwose perezida Joseph Kabila
yaje kumwegereza amuha imyanya muri guverinoma kugeza muri 2011 ahinduka mukeba we cyangwa se wasibuje amatora perezida wa Kongo kabisa bose batandaranga kuyobora Kongo. Yaje guhungira mu mahanga aza kugarurwa na perezida Tshisekedi werengagije nyine amahano yakoreye abanyekongo bafitemo inyungu z'uko zo gusaba kumufasha guhangana na Joseph Kabila n'abandi bo mu mashyaka atavugwa rumwe n'ubutegetsi buriho ubu. Julienne Pankuru akahunga yabaye minisitiri w'ingabo amateka nyine azahora yibuka ako umwe mu batumye umutwe w'abajenosidere FDLR ushinga imizi muri Kongo yari cyane ubwo nyine guverinoma ya Kivu y'Amajyaruguru kugeza muri 2019 ubwo ni bwo nyine uyu mutwe wa FDLR kabisa washinze imizi. Yuri ni bakuru ni wenyine watumye FDLR ibona abarwanyi bashya bakoranye n'imyitozo na nkumyi bahabwa indwaro maze barica barakiza muri iyo ntara nyine y'abatutsi abanyekongo. Iyo bumvise izina rya Jules Jean Pankuru barahungabana cyane bikaba bihumiye ku mirari uko nuhongerewe imbaraga zo gushyikira jenoside abarimo gukorerwa rwose. Ikigaragara buri wese rero nuko muri rusange perezida Tshisekedi atahise abagize guverinoma nshya kubera ubushobozi abaziho abaturanyije kuko benshi muri bo ari abantu nyine bafite icyaha batazatinyuka kubangamira ibyemezo bye birimo gutobaga amatora ateganyijwe muri mpera z'uyu mwaka rwose. Aya matora kandi aramutse anabaye perezida Tshisekedi wamaze kuvuga ko aziyamariza iri manda yizeye ko nyine izinkoramarashi kabisa izinkomamashyi zabangamira abandi bakandida nka Moise Katumbi, Martin Fayulu cyangwa se undi wese washyigikira Joseph Kabila kuko iyi guverinoma irimo abahoze ku ibere mu butegetsi bwa Kabila bakaba nyine bakaza gushwana kubera impamvu zinyuranye rwose. Iri turufu ishobora no gupfuba ariko kuko iyi guverinoma nshya yiganjemo abahoze bayobora imitwe ishingiye ku moko by'umwihariko abakomoka mu bwoko bwa perezida Tshisekedi bakabaturoka mu ibi nabyo nyine bikaba bishobora gutuma igice kinini cy'abanyekongo kitayibonamo ngo kigirire icyizere kubitiye amaso kabisa. Tubitege amaso turebe uko